Tugiye guhera kuri rya somo tumenyereye ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa mbere kugera ku wa 11 bavandimwe sinshaka ko mubinjije kubyerekeye ingabire ya roho za roho nibuke ko igihe mwari mutarayoboka Imana mwagendaga mutwawe n'ibigirwamana bijunjamye Niyo mpamvu bamenyesha ko nta ubwirizwa na roho w'Imana ngo agire ati Yezu arakabikivume nkuko nta wavuga ngo Yezu ni nyagasani atabibwirijwe na roho mutagatifu Ingabire ziranyuranye ariko roho n'umwe muri kiriziya kwitangira abandi biri kwinshi ariko nyagasani n'umwe uburyo bwo gukora buri kwinshi ariko Imana niyitunganya byose muri bose koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo roho w'Imana mukoreramo ngo bigirire akamaro bose ku bwa roho umwe ahabwa kuvuga amagambo yuje ubushishozi undi ahabwa kuvugana ubumenyi muri uwo roho nyine umwe ahabwa ukwemera guhebuje abikesha uwo roho undi agahabwa ingabire yo gukiza abarwayi nanone muri uwo roho nyine umwe yagurirwa ububasha bwo gukora ibitangaza undi akagabirwa guhanura umwe ahabwa kurobanura ibiturutse ku Mana n'ibiyitambamiye undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi hakaba n'uhabwa kuzisobanura ariko ibyo byose bikorwa na roho umwe rukumbi ugabira buri wese uko abyishakiye iryo ni ijambo ry'Imana Burambere Pawulo intumwa mutagatifu yandikiye Abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa mbere kugera ku wa 11 ibyo byose bikorwa na roho umwe rukumbi ugamira buri wese uko abyishakiye nta ugomba kugira ishyari kubera ibyo roho mutagatifu arimo akorera mu wundi kuko niwe barimo kubikorera Niba koko ari roho mutagatifu urimo gukora ni wowe akorera wenda wakwifuje uti ubonya ari njye aba yanyuzeho nyamara kubyerekeranye n'akamaro bigufitiye byose ni kimwe byaba binyuze kuri wowe cyangwa binyuze ku wundi niba ubyakiriye kugira ngo witagatifuze kuko nicyo roho mutagatifu abajeje gukora ikindi ushaka ni Buri wese ahabwa kugaragaza ibyo roho w'Imana mukoreramo ngo bigirire akamaro bose ntabwo rero abantu bagomba guterana intugu barwanira gukora iki n'iki ugikora niba koko nawe ari roho mutagatifu washakaga ko akorera muri wowe niwe n'ubundi urimo akora urashaka iki kintu musingiza ahubwo mugomba rero niba murimo gukora urugendo nyine rwo kwakira roho mutagatifu kumva ko se ikibi gushyari no guterana intugu abatari kure y'abantu roho mutagatifu nawe agenda atangira gukoresha ku buryo rwose icyo kibazo rwose ari ikibazo gikomeye cyane ndetse twebwe ubwacu tudafitiye n'umuti usibye kurwana nyine n'izo se ikibi kugeza igihe Yezu Kristo azirimburiye ariko ibintu by'amashyari ni ikibazo gikomeye ni imbuto iyo nyine umuntu ashobora kuyita ko ari impano se kibaha abantu kugira ngo barimbure ingabire roho mutagatifu aba yarabahaye ubwabo yarahaye n'abandi kuko iyo ishyari ryakwinjiyemo nta kintu ugishoboye gukorana na roho mutagatifu uno hari ikintu nababwiraga ubushize nti kubera ko ubundi roho mutagatifu we ashobora rwose kugukoresha ashobora kugukoresha nta gushyiraho
amaferi ntungabira zose ibyo arabishoboye ariko twebwe ntabwo dushoboye none se ntiwakora ibintu bibiri icyarimwe nkubu niba ndimo mbavugisha sinanavuga ngo ngiye gutega umuntu amatwi urumva sinavuga ngo reka nigishe kandi nk'umuntu penetensiya icyarimwe ntabwo bishoboka ni byiza rero gushishoza hamwe nari umutagatifu ugahitamo nyine ingabire ugahitamo ingabire zigomba kurushaho kwitabwaho gukura muri wowe kugira ngo hato utazasanga zose zaragwingiye ariko washatse byose kubyikubitamo niba umuntu yavuga atyo urangira nta na kimwe umenye gukora ku bantu bagiye biga mu mashuri abize mu mashuri yisumbuye muzi iyo abana bageze mu wa mbere mu mashuri abanza batarigeze bamenya imikino imwe n'imwe atarigeze imikino imwe n'imwe cyane cyane y'intoki niba uri uw'amaguru bo bose baba basanzwe binjiye niba bari bafite igitekerezo bawufiteho igitekerezo ariko ubu baraje haje basketball volleyball handball none abana bakabyiga byose ariko ishuri wenda rikavuga riti umuntu akina umukino nubwo byiza byose uhita nk'umwe wowe uzajya ukinamo kuko ntushobora gukina mu makipe abiri icyarimwe ibyo ngibyo bishobora kuduha urugero rw'ukuntu ingabire za roho mutagatifu nazo umuntu agira agahitamo kuko ntushobora gukora ibintu bibiri icyarimwe abati iyi ngiyi niyo ngiye kwitaho urumva aho kugira ngo uvuge ngo byose ufate hariya ntabwo ugomba kwitwaza ngo nuko uzi kubikora ngo byose ugomba kubikora ugomba kureka n'abandi bagakoresha izindi ngabire zabo kugira ngo nabo zibonereho no gukura nyine ibyo rero bikaba ari ibintu umuntu yabwira nk'ababyeyi ibyo wabwira abayobozi b'imiryango ya gisiyo gatolika cyane cyane muri mu makoraniro no mu miryango y'abihayimana iyo umuntu afite ingabire mugashaka kuyica umutwe hari ibyo mwibwira ngo ni uwo muntu murimo kurwanya urumva ngo ntidushaka ko azajya agaragara cyane ngo yango biriya bigiyemo ngo nyine ugasanga uwo muntu ibyo yarashoboye roho mutagatifu yamuhaye ntibatumye abikora noneho bakabiha undi utanabishaka urumva ubwo buryo bwo gukora muri kiliziya se kibira bukoresha ko ntabwo navuga ngo nubwo ari aho mutagatifu kuko roho mutagatifu niba yatanze iyo ngabire ni ukugira ngo ikoreshwe bayihe urubuga ikore ariko ibyo tubona ni ibihe ni uko nyine ahubwo izo ngabire zinigwa ba nyirazo bagahigwa byanaba ngombwa bakicwa cyangwa ibyo ngibyo nyine birazwi ari mu rwanda no mu mahanga ibyo rero birababaje rwose umuntu rero uziroho umutagatifu wari we yagombye guhora buri gihe ari maso areba ati ingabire irimo kubyuka ni iyihe ngo tuyishyire imbere ikore aho kugira ngo babe acunga kugira ngo ayice umutwe nka bya bindi nka wa mugani wa kinyarwanda nyine ati nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi basanga niba uri umameya niba hari umubikira utangiye kugaragaraho ingabire runaka ukamuhindurira imirimo bakamwimura cyangwa bakamufungirana rwose hari ibintu rwose bibabaje biteye n'agahinda
abasaserdoti bikaba uko birababaje birababaje imikorere nk'iyo rero niyo sekibi tugomba kuyamagana mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo kandi tukayisenya abo roho mutagatifu agenda ahingabire bagahabwa urubuga zigakora niyo mpamvu umuntu wese agomba kumva ese ni ubuhe butumwa numva ni hehe numva roho mutagatifu rwose ampamagarira gushinga imizi gukora kurushaho ibyo rero nyine ingabire w'ubushishozi ibigufashamo ikintu rero umuntu ashobora kuvuga kubera intege nke za kimuntu kuko twe roho mutagatifu n'ubushake bwose n'urukundo rumusendere kugira ngo adukoreremo ariko nyine hari aho tudashobora kugera adukoresha urugero narutanze ntabwo uzaba urimo wigisha ngo unatange penitensi y'icyarimwe niyo mpamvu umuntu agomba kwishimira ko hari abandi bafite ibindi ibyo ngibyo nabo babishoboye kugira ngo nyine umuntu aba yatangira abasebya bagira ate ibyo ngibyo nyine ni ibintu akenshi bijyana n'ibikomere sekibi nyine ikagenda ikora mu bikomere igira ite hari ibintu bimwe umuntu ashishikariza abantu ntibabyiteho ibyo ari byose ababyitayeho nibo bigirira akamaro nk'uko nyine ivanjiri ya Yohani ivuga iti yaje mu isi abe ntibamwakira ariko bamwakiriye bose yabahaye guhinduka abana b'Imana abo ni abemera izina rye hari ibintu rero umuntu akubwira ati uzakurikira ibi n'ibi bishobora kukugirira akamaro wowe nyine ntubyiteho kandi wenda ariho Yesu Kristo yaragutegereje ngo akore ku bintu byakunaniye gusubiza muri ibyo hari ikintu kinjemo hari video nigeze kubashishikariza gukurikira zerekeranye n'urugendo rwo gukira ibikomere kuva mu bwana ugenda ubisabira mu bwana buri hantu hose Yesu akoraho ikiganza cya Yesu gikoraho ntabwo ayo mavideo ni icyenda wayarangiza yose nta kintu cyabaye mu buzima bwawe niba ubikoranye ukwemera ku bantu wenda baba ahantu nyine bagomba bibagora kubona internet kuko biri muri YouTube wenda biravunanye ariko ibikomere ni ikibazo rwose ibyo ngibyo mubimenye neza ibikomere ni ikibazo ni ikibazo mu miryango ni ikibazo mu bihaye Imana ni ikibazo kubera ko akenshi seti ibyihisha mu bikomere ikajya yikorera ibyo ishaka umuntu akagira ngo ni bwo buryo bwe bwo kubaho ndetse rimwe na rimwe ntamenye n'ibyo ari byo akumva arimo aragira neza kandi mu by'ukuri ari ibikomere birimo bimunyeganyeza ni byiza rero kwishimira ko roho mutagatifu ntaki we nta mupaka ashyiraho ariko twebwe iyo mipaka turayifite ntushobora kuba mu Rwanda ngo ube no mu Burundi icyarimwe ntushobora kuba mu rugo no ku kazi icyarimwe naho akazi kawe kaba ari ugukorera mu rugo igihe ukora akazi ibyo mu rugo biba biri ku ruhande niba kandi ubivanze ubwo urimo urica akazi cyangwa urabyica byombi ariko nyamara roho mutagatifu araza muri bwa bumuntu bwacu agakora ibintu byinshi iyo tumwemereye umuntu yari agomba kwirinda kugira batera intugu kugira ngo akunde akore kiriya niba banze kugikora bihorere
ntabwo ari wowe babujije gukora ni roho mutagatifu wikwimba urwanira n'abantu ngo njyewe ngo nashaka gukora kiriya ngo barapfuse utangiye se kibi ahubwo ibijemo none iyo yose kibi iba yinjiye rwose ariko muri kiliziya biremewe gusaba ko umuntu yakora icyo ashoboye gukora nta cyaha uba ukoze ariko niba bakikwimye wikwiri kujya kurwana nabo ba bihorere kuko ubundi mu bimwe mu bintu bimenyetso biranga roho mutagatifu ngo twagiye tunabivuga mu ngabire ze ni uko hari ngabire bimushimisha iyo arimo ayikoresha kuko roho mutagatifu ni ibyishimo cyishimira nyine gukora ubwo butumwa akumva rwose ari mu rugo iwabo cyangwa mu rugo iwe ibyo byishimo ariko biba mu by'ukuri ari ibya roho mutagatifu ubwe ku buryo rero abo bantu niyo bakubuza gukora ibyo ibyo byishimo ntibizakuvamo kuko roho mutagatifu ntazaba akuvuyemo ubwo ibyo ni ibireba mu micungire y'ingabire ariko noneho twarangiza tuvuga gatoya ku ngabire yo gusingiza isengesho ryo gusingiza data na mwana na roho mutagatifu akenshi nabwo hari abantu bajya bavuga bati twarabyize twarabyumvise ariko nyamara uwabwira umwe ati ngaho tubwire ibyo wumvise kuri kugihe higishwaga kuri iyo ngabire ugasanga nta n'amagambo abiri ufite kandi nyamara nawe wagombye gufata ubwo butumwa bwo kubyigisha abandi inama rero kuko nyine roho mutagatifu ntabwo ikorana n'abanebwe n'izo nyigisho niba warumvise ingabire yo gusingiza yaragushimishije yarakunyuze wagombye kuzikurikira kenshi akagira roho mutagatifu akagenda nyine aganira nawe ku byerekeranye n'iyo ngabire kubera ko hari wigeze kumbaza rimwe ati umuntu ni ibiki yasingiriza data yasingiriza mwana yasingiriza roho mutagatifu nubwo twagiye tubivugaho ariko ubundi butatu butagatifu nyine hari ibyo buhuriyeho kubera ko n'imana imwe ku buryo ahubwo ibyo ushobora gusanga buri wese yihariye ari byo ushobora kubura ugasanga ahubwo ibyo bahuriyeho ni byo byinshi niyo mpamvu hari umutagatifu wavuze ati icyo twita umwe twanacyita n'undi nta kibazo twiriwe tugira urugero niba uvugiye Yesu uri papa wanjye wibwira ko hari uwo waba ucumuyeho ubwiye roho mutagatifu uturi papa wibwira ko hari uwo wacumuyeho nawe none se uzabwira roho mutagatifu ko ari umukiza wawe si roho w'umukiza se none se data niwe none utaba umukiza ninde se utari umuremyi muri ku buryo rero ibyo ngibyo ntawe bigomba kwirirwa bitera ikibazo rwose ahubwo icyangombwa nk'uko twabivuze niba uri muri iryo sengesho ni uku gutega amatwi roho mutagatifu kuvugiramo Yesu niwe uvuga ati ngira ni umushumba mwiza ariko se roho mutagatifu we ntabwo aturagiye umwise umushumba ari we wamucumuye none se imana data niyo utari umushumba ubwo rero aho ngaho rwose ntacyo twakwirwa tubitindaho cyane gusa rero mu rwego rwo ku niba navuga nti guhindura isengesho ryacu nk'agatigisimu
aho twigishiriza abandi cyane cyane abataramenya data abataramenya mwana abataramenya roho mutagatifu iyo ibisingizo bigiye byibanda ku biranga buri wese by'umwihariko bifasha mbese abo batabizi kurusha ye urugero iyo akenshi bavuga data nyine ni bya data ku buryo nyine yutanye uvuga uti Yesu uri data hari umuntu ushobora kwika ariko niba uti Mana uri data uri papa abba bose bati nibyo koko nuko gerageza rero ku ariko umuntu atazimije roho mutagatifu roho mutagatifu bareba aho mushaka kwerekeza isengesho ryanyu nawe akaba ariho yerekeza abayobora bamurikira nkuko urumuri rw'amatara y'imodoka rugenda ruhindukira uko nayo ihindukiye ukamurikaho nayo yerekeje na roho mutagatifu nuko agendana natwe mu isengesho niba koko twemeye kuyoborwa nawe umuremyi muri rusange iyo bavuga umuremyi umuntu wa mbere uza mu mutwe wa benshi ni data ariko nkuko nabivuze jambo w'imana waremye ibintu isomo ry'umunsi mwaryumvishe niwe waremye byose byose byaremewe we arese weza twabyongera we yeah, ibyo byo ntawakwirwa bitindaho gusa rero kuri data nuko nyine ndakwemera uvuga umuremyi w'ijuru neza nemera imana data ushobora byose umuremyi w'ijuru neza ushobora byose umuremyi w'ijuru neza noneho urumva uhereye kuri ibyo harimo ibisingizo byinshi nyine byahaturuka kandi icyo umuhaye kiba ari n'igisingizo cya roho n'icya Yezu wabivuga utabivuga kuko ni Imana ine noneho iyo bigeze kuri Yezu Kristu niho nyine mbese kubera ko wenyine mu batatu niwe waje ku isi arigaragaza kuko ni isomo rya kabiri uyu munsi ryabivugaga niwe shusho y'Imana itagaragara bituma nyine hari byinshi twamuvugaho uzanabibona ko mu bisingiza kenshi abenshi biborohera gusingiza Yezu kurusha abandi babiri muri rusange impamvu nta yindi ni ukubera iyo ngiyo ko ari we waje ku isi akagaragara muri byinshi muri urwo rwego rero ntidushobora wenda gusingiza ngo tuvuge ngo Mana data ndagusingiriza ko wabambwe ku musaraba mu by'ukuri yarahabambwe mu mwana we Yesu ariko mu nyigisho mbese uko bimenyerewe nk'uko nabivuze uwo tubona ubambye ku musaraba ni Yesu nubwo muri we ari data ari na roho mutagatifu bose bunze ubumwe nawe mu bisingizo rero niba nkuko nabivuze ntiniba dushaka gufasha abantu bigahinduka nk'inyigisho nka gatigisimu yigisha n'abantu twakwirinda gutwarwa n'ibyo ngibyo nyine ko byose ari kimwe ariko tugashaka ibifasha abantu kubona buri wese uko ijambo ry'Imana umubyeyi wacu rigenda ritwereka buri wese nyagasani Yezu wigize umuntu singizwa nyagasani Yezu ariko duhere ku iryo bara ryo kwigira umuntu data arimo roho mutagatifu arimo ku buryo yewe nagaruka hahandi mvuga nti kuyoborwa na roho mutagatifu nicyo gikuru ariko iyo ngingo ya kabiri tutayibagiwe kuvuga kwigisha abantu no mu isengesho ryacu mu bisingizo byacu
kuyoborwa na Roho Mutagatifu ariko tutibagiwe nyine uwo murongo wa Kiliziya cyane cyane dukurikije indangakwemera niyo mpamvu dukurikije ikimenyetso cy'umusaraba indangakwemera ibyiza ibisingizo bibanza guhabwa data bigahabwa mana hanyuma bagasoreza kuri Roho Mutagatifu Arabandi bantu bazanye ubundi buryo bwo gusingiza ariko mu byukuri nibi budafasha abantu kwinjira muri yo gatigisi mutwavuze kandi ni ingenzi cyane kuko igenda ifasha umuntu kugenda ahura na buri wese ku giti cye ko cyangwa nyine ngo abantu bahimbawe ba ikindi kintu wenda kigomba kwitonderwa ariko cyagiye kinjira cyane mu masengesho hari abantu bumva ko hari iyo batabakubiranyije batabasingije hari igisingizo cyitwa mana butatu butagati Mujye kuri nge nababwira ko icyo gisingizo rwose ntagikunda. Nkunda gusingiza buri wese uko. Yewe na Kiliziya ntabwo igisenga ivuga ngo mana butatu butagati. Nta sengesho rya Kiliziya nzi ivuga gutyo. Eri mbese mu masengesho ya liturji. Bira data nyine. Kuburyo rero iyo tuvuze ngo butatu butagatifu ntabwo ari ijambo mu by'ukuri ntabwo ari ijambo ry'urukundo ni iry'abateolojiya ni iry'abantu batekereje bati imana n'imana n'imana ni batatu ariko n'umwe ni ubutatu butagatifu ariko ntabwo ari umuntu ubwira kuko ntabwo Pawulo intumwa mutagatifu yigeze avuga ati Iyatiro mutagatifu uvuga ati butatu butagatifu ahubwo yaravuze ati uvuga utuvugira ati aba dad arangije arongera aravuga ati uvuga ngo ngenzu ni nyagasana urumva mujukuri sinzaho aho ibyo bintu byaturutse nyine ariko birakorwa cyane mu matsinda y'abasenga kuburyo hari umuntu yatabikoze bamwe bumva rwose isengesho ritabaye kandi mu by'ukuri atari ryo sengesho rikomeye nundi ni ijambo ryaje nyuma ubwo nta warisanga muri bibiliya aririmo ariko nyine Kiliziya yararyakiriye kandi irarikoresha kuburyo nyine gusenga gutyo ntacyo bitwaye ariko rero kwirwa umuntu abishishikariza abantu akabigira itegeko nanabibonamo ikibazo rwose ugasanga umuntu kuba batavuze nyagasani Yezu nta kibazo agize kuba batavuze Imana Data nta kibazo agize ariko ngo ntibavuze ngo butatu butagatifu ese nuko byitondera uyu mubyeyi bikira mariya rero abafashe kurushaho gukunda iryo sengesho nkuko twabivugaga ubushize ko kuryitoza biri mu birushaho nyine ku kuri gukomezamo ariko umuntu yabanje kwiyambaza Roho Mutagatifu kugira ngo ari we senga muri wowe koko aho kuvuga amarangamutima yawe cyangwa se ibitekerezo
ku bafite igitabo cy'umukristo hari ahantu nyine bavuga amasengesho yerekeye Roho Mutagatifu, uburyo bwo gusenga cyane cyane mu makoraniro y'ivugururwa muri Roho Mutagatifu ku rupapuro rw'107 n'108 kugera ku rw'109. Areba uburyo mu gitabo cy'umukristo baheruka gutangaza nyine, mbese igiheruka nyine kiriya cyo muri 93 na kabiri, nyuma 992, nagerageje gusobanura uko bumva, sinzi uwo batse amakuru ariko amakuru arimo mu by'ukuri ntabwo ahagije, nta nayo mbese, ariko nibura kuba biri mu gitabo cy'umukristo ni icyizere cy'uko nyine iryo sengesho kiliziya irizi kandi ryemera, ariko uburyo barisobanuyeho yewe, gusa nyine harimo udutekerezo tumwe na tumwe dushobora kugira akamaro cyane cyane ku muntu utarabaye nyine mu makoraniro. Gusingiza rero nyabyo ni ugusingiza buri wese ukwe, icyo ni cyo gisingizo nyacyo, naho kuba kubiranya nyine, ariko niyo tuvuze ngo kubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ntabwo tuba tubakubiranyije, ariko uzi ko nta n'isengesho na rimwe kiliziya nyine ifite ryo kuvuga ngo wasanga mu gitabo cy'umukristo basenga ubutatu butagatifu, bavuga ubutatu butagatifu. Iyo kintu muzakitondere kuko se kibi nyine burya ifite amayeri menshi, kuyibwira ngo butatu butagatifu si kimwe no kuyibwira ngo Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ntabwo ari kimwe. Niyo mpamvu niyo uvuze ngo butatu butagatifu ni byiza kubivuga ti butatu butagatifu Data Mwana na Roho Mutagatifu, icyo gihe nyine ugikocoye nyabyo. Roho Mutagatifu rero nawe afite ibyo yihariye nyine, ntabwo twavuga ngo usingizwa Mana Data kuko wamanukiye ku ntumwa ku munsi wa Pentecosti, ibintu byose nawe yaramanutse nta gushidikanya nkuko twabivuga, ariko uwagaragaye icyo gihe ni Roho Mutagatifu, niyo mpamvu ari we uvuga vuga noneho n'abandi bakiyumva muri we. Numva twaducumbikiye aha ngaha, umubyeyi Bikira Mariya afashe buri wese kwakira Roho Mutagatifu kuko nawe ni we wenyine ushobora kukwiyigishiriza rwose ibi byose, niba Roho Mutagatifu atakwigishije abakwigisha barimo bararuhira ubusa, nyagasani Yezu nabane namwe, singizwa Yezu Kristu wadupfiriye ukazuka. Singizwa nyagasani Yezu Kristu wadupfiriye ukazuka.